Murakoze turabashimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Muri uyu mwanya tugiye kwakira umuvugo Mfura ifubitse u Rwanda tugezwaho n'umusizi w'ababyeyi Viviane. Murakoze. Nitwa Inogera Rwanda Shongore baririmba mu mihigo itagerura nkabimparirwa kurusha ndimwe mu ndongozi za Nyamasheke ikora byose kare. Murakoze. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Viviane w'ababyeyi, ndi umunyeshuri ntuye mu murenge wa Kanjongo muri aka karere ka Nyamasheke, nkaba ngiye kubagezaho umuvugo nise Mfura ifubitse u Rwanda. Mfura ifubitse u Rwanda, mfura nziza izira gufudika, mfura ifumbatiye urwatubyaye, mfura nziza isobanutse, guma ku isonga aradusobanuye. Nawe nkawe mu bo twabonye, nawe nkawe mu bo twumvise, nawe nkawe mu bo twabanye, guma ku isonga aradusobanuye. Mana twiherewe n'Imana, wowe mwihariko w'Abanyarwanda, mutoza mwiza utazindara, guma ku isonga aradusobanuye. Wakuye nyina w'umuntu mu bujumuha ijambo, uti ibitugu bye bibereye guheka ntibigakubitwe, amatama yazirishya hatwe inshyushyu, ntahararukwe. Ntaharikwe ibyo biziri. Nyina w'umuntu bariga gahiga benshi, nyina w'umuntu arayobora bigakunda, anayoboye neza karere kacu mu miyoborere myiza ndetse n'ubukungu tugeze aheza tugufatira iburyo. Nyakubyara ubyagije, wanze ko ibyatsi bibisa saso n'isakaro y'Abanyarwanda, usezerera umusaka wisukaga mu isahani y'isosi, waradusobanuye ubu dufite agasura. Mu miyoborere myiza ibintu n'uburyohe, kuva mu mudugudu kugera mu karere n'ahandi, hose baratwumva ntitwikandagira, tubasatira tutikanga, Inyamasheke turashikamye ntidushinyiriza. Gira inka Munyarwanda yatumye benshi bakwirahira, abagenderaga ku kabando, VUP yarabunamuye bagenda bemye bakuvuga imyato, amatavu n'imitozo, batemba itota amatama yombi. Twarahumutse ntitugikabakaba. Ubu twisungana mu kwivuza, amazi meza niyo twinywera, isuku yatashye mu ngo iwacu, icuraburindi riga umucuri. Ubu twigorora ku magodora, imigongo yaragororotse, tuvimvira mu z'amabati ducana amashanyarazi. Ejo heza yo kabando k'iminsi gacibwa kare kakabikwa kure, yabaye inshuti y'akarere kacu. Mu bukungu tugeze aheza hazira iheza. Ibigo by'Imana iri amabanki byegerejwe abaturage, abatari bake bateye imbere ku bwabyo, ku bwa sako, ubu dufitanye isano n'amafaranga. Ibikorwa remezo bidufasha guteza imbere ubukerarugendo bigenda byiyongera, dufite inganda tutigeze kugira tutarakugira, guma ku isonga waradusobanuye. Mutoza mwiza, twatojwe gukunda umurimo utabangamira umurimbo. Kugira ngo tutazahazwa n'ubutindi tukaba inzira muze, ubu ngubu twahawe inyongera musaruro ntitugisarurira mu gapfunsi. Burya umurimo ntubangamira umurimbo, wakabaye imbarutso y'umurimbyi. Nimufunga amakoti munagira amanoti ku makoni, umutoza wacu yarabikemuye.
tugeza heza hazira ivangura himakajwe ubumwe n'ubwiyunge. Ubu dufite umutekano tugeza aho tuwutwerera abatawufite bagatekana. Shema ryacu tuma twishima. Si mutakaratatse kandi si mwamamaza yaramamaye yimuye ibishirira mu nzu z'abanyarwanda yimika amashanyarazi buracanwa kako hava no mwijoro abayaka mu gicuku n'inyangamugayo ntagira indimi ebyiri arasezeranya agasohoza bwangu yaduhaye imihanda tudahogombye nagume ku isonga yaradusobanuye ubu tugeza heza haziri heza tunejejwe nuko dutwaye mutware mwiza abaducuje impundu batwumva tuzivuza abatugiraga inama ubu batugize abagishwa nama ntibaza gupfundikira iby'iwacu basize iby'iwabo bitibitemere abasonga rere mu isi ya none turabasize uburyohe bwaho tugeze budutera gutinya ubusharire bw'ahashize bigatuma dukora cyane ngo tugere ahasumba biroroshye aho amahoro ari ikidashoboka ntacyo mutarambirwa akazi mwarimu mwiza rwego rwibaruka abahanga uwo nkesha inganzo yangize inganzwa wamushyize igoro rubahembwa neza agize ati guma ku isonga urasobanutse duhara n'icyizere cyo kurama naho twenda kujya stura cyahari tuzarenza 80 tukifitemo indangagaciro zo gukunda igihugu kubera ko uhwanye nuko imitima yacu ishaka utsinda ibitego nta utsikamiye ukegukara ibikombe nta ukomeretse uru wacu turabawe byaratunganye banyarwanda izina ry'u Rwanda twubatse ntitukihembe kuri subiza inyuma ku nyungu zacu bwite ntibikabe kuko ibyiza tugezeho bitangaza benshi ni ikimenyetso cy'ibihambaye tuzageraho muragahora mwibuka aho tuvuye muragahora n'ibyishimo by'aho tugeze kandi muragahanga amaso aheza muragakungaharira muri uru Rwanda umusizi w'u Rwagasabo uw'ababyeyi Viviane arakoze cyane Viviane ubwo umuvugo mwiza yatugeneye kuri uyu munsi ufite ubutumwa twese twari dukeneye ufite ubutumwa twese tubamo ubuzima bwa buri munsi tubikesha imfura ifubitse u Rwanda nyakubahwa Perezida wa Repubulika nyakubahwa Perezida wa Repubulika uru ruzinduko rwanyu mu karere ka Nyamasheke ni inkunga ikomeye cyane yongerera imbaraga abaturage ndetse n'inzego zose bafatanya kugira ngo bakore ibikorwa byose bishoboka kugira ngo imibereho myiza n'iterambere ry'abaturage byihute muri akarere ka Nyamasheke kari karasigaye inyuma mwashoboye kugaha gahunda zinyuranye ahasigaye nkaba nizera ko zindongozi za Nyamasheke ziri hano zateraniye hano bategereje n'igishyika bategereje ijambo ryanyu muza kubagezaho impanuro muza kubaha ndetse n'ubutumwa mwabageneye kuri uyu munsi kugira ngo bihute mu iterambere ndagira ngo mbashimire kandi mbatumire nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubagezaho ijambo mwabateguriye ndongozi za Nyamasheke twakire nyakubahwa Perezida wacu abaturage ba Nyamasheke muraho ndishimye kubona uyu mwanya namwe kandi mwabonye kugira ngo duhurire aha tuganire ibyaduteza imbere nibyateze igihugu cyacu muri rusange imbere aho dukwiye kuba turi
banje kubasuhuza rero nsuhuza n'abayobozi batandukanye nabo bari hano ari abo mu nzego za leta n'izabikorera n'abandi mu zindi nzego.